Iyo tugerageje gupfukirana ikosa rimwe ryabaye, mukora andi makosa. Mbwira icyo mfite gukora basi muze. Nafungiwe muri Siberia, byabaye ngombwa ko niruma intoki zanjye, ndazica ubwanjye ku giti cyanjye. Narumye intoki zanjye ndazica kugira ngo batanjyana gukora mu kirombe cyapfiragamo abantu abenshi. Babajyanaga muri icyo kirombe bagapfa, ariko njye kuko nari narirumye intoki zanjye, bangiriye mu ibanga ko njye muri icyo kirombe, niyo mpamvu nabashije kubaho abandi mu gihe bapfuye. Ndagira ngo wikate urutoki nawe, ururume rwo ku rw'ukuboko k'ibumoso kawe, nyagasani, kugira ngo mbone ko twakorana akazi, uri umuntu wakora icyo ari cyo cyose ngo abashe kurokoka. Muzehe yirumye intoki ze hafi eshanu, ari kubwira uyu ati: "Nawe ikata intoki, ikata urutoki rumwe basi, ururume n'amenyo yawe uruce." Ibaza icyo kizamini kugira ngo mbone ko uri umuntu ukwiye gukorana nanjye. You got a knife? Mufite icyuma se ndukate? I have a knife in Siberia. Njye se muri Siberia aho nari mfungiye nari mfite icyuma cyo gukata intoki? Nakoresheje amenyo. Come on, you got. Mana, imenye ariko uri kunyinisha. Buri ufite icyuma wapfa no gukata urutoki aho kugira ngo bakwice, ariko umuntu ukubwira ngo ukoresha amenyo, ntabwo bibaho. Abagabo baba barakize bibavunnye, nta mikino baba bafite. Yeah! Gerageje kuruma urutoki biranga. Nawe gerageza wirume nimba uri kureba iyi filime wumve, nta n'isegonda wamara uri kwiruma. Gerageje kwiruma ngaca urutoki biranga.